Warakomeye. Ibaze ngo nuko yari azi ko ubusani ntakomeye. Ntabwo yarukaga nanjye. Amerukaga kera cyane. Yari abagikorera harya hepfo. Shamani, harya ngo wari waragiye he, bro? Ibyaro. None se mu byaro nta n'amateleviziyo aba ariyo ku buryo wareba UJ? Kandi afatanya cyane. Ko nabonye badakunda. Ega na televiziyo. RTV. Niko. Unyura kuri channel zo ku mugani. Hmm? Unyura kuri channel. Unyura ku Gihembo TV. Noneho uhita ubona nyine projet zanjye zose. Ariko cya gitaramo N'andi ushaka makuru gutarama. y'abasitari. Waragikoze. Noneho ndebera n'umukobwa iyi naturel ni nk'iyi ngiyi nshaka. Rero ntuzayigira ugishyiramo biriya bipenzi rwose, aho kugira ugiriremo uracika. So izakora ryari we? Urabona ikirya aba ahagaze. None sha yaje kwemera. Nagiye mu rugo mfata agashari kazima. Uzonyegere. Imisatsi yashaje. Hano hari muganga w'imisatsi, harya witwa nde? Anyita Umutekamutwe. Umutekamutwe, umutesi. Uyu mukwe wanjye se do no yahindukiye yari Niba kubyikorera. ndasokoza mwa. Nareba imbere. Iyi Nareba imbere. nabaye madamu. Muganga isunzu. Ibaze ubyaye nk'akana k'agahinja, ukabona gafite umusatsi ungana gutya, ukabona karawuvukanye Tugiye ungana gutya. gushyiramo intuta kugira ngo idafatana. Reka da, shyiramo intuta rwose. Kubita agakupe ka danger. Harya ufite igisokozo? Nta gisokozo. Hari igihe biza bishobora buke wowe. Sinzi aho cyagiye. Ngo buke nogosha man. Icyakoze umusatsi wari uwukeneye. Na mabukwe nambwira ngo niyogosheshe umukobwa, nzahita mureka. Nzamubaza niba umusatsi ari uzamutungira umukobwa. Nibakureke mukwe, ujye usokoza isunzu n'umugeni asokoza isunzu. None se Rudahigwa we ko yawugiraga se? Yego. Ntabwo yari umwami w'u Rwanda? Wowe urabona umukwe w'umubyeyi. Ukagira ngo ni umuntu ubikoraho. Ni umukobwa nuko mfite ubwanwa. Aramuha amanyonyo. Nsa n'abakobwa sha. Yumve. Ishimwe ati ngwino ukore ku manyonyo wumve. Ngo nuko nsa n'abaki? Ngo ni umukobwa, ngo ni uko afite ubwanwa. Ubu wantereta. Yesu we. Uvuga ngo ndi na keza ya. Ngo yarabafunze ngo abashyingiye. Abo ngabo ni amapede. Ngo bazavamo ari uko babyaye, ngo nibabyara azabafunga. Yabafungiye ahantu hamwe, Museveni yabafungiye ahantu hamwe. Yabafungiye hamwe. Ariko Ababwira ko azabafungura ari uko babyaye. Abapedesi. Ase nk'umuntu. Baba basezeranye, umugore n'umugabo barabyara. Uwo nguwo aba ari fake rwose. Bazabafungura. None se bani ko muri kwitegereza cyane, ni ubwa mbere mubonye umusani? Uretse ko byari bimeze siko bikimeze. Ubu n'ubu ngubu umukwe wanjye, abaje mu gitondo nibo bazabyuka babikora. Ubu nawe ejo bazabyuka bateraho kwabo. Turebe ko bazongera kogosha ishi, urayahonda yo kogosha. Birarangiye. Aya ngaya ni menshi, ayo gusokoza aba ari menshi, mubaze. Benshi bamaze umwaka. Ntabwo ndamwishyura mu biceri kandi kwiyogoshesha. Urenza wa senisa ya nyogobo. Ubundi mabukwe. Kuri yayandi, kuri yayandi. Itanu ye. Ubyina neza kwa nyirabukwe se saba? Harya umuntu abyina neza kwa nyirabukwe aba agira gute we? Aba agira gute we? Iyo umuntu ari kubyina neza kwa nyirabukwe aba ari gukweramo, sibyo ra? Ngiye kongeraho ayo gukweramo da. Wowe uri he? Abashoje nze. Bro. Nawe rero ubu nyine Naturel. Cyaze bro. Imana ikumeranya na terere igera noneho wamara wasaza Afurika. La beauty boy. Yesu. Nanjye twamuwakira. Mama wanjye umusatsi zabo. Wakira. Gutya ni neza. Oh. Gutya ni fresh. Ni wane. Ah, bukwe. Ni wanene. Ni wanene, gutya ni neza. Nyoko bukwe abana n'urungano. Erega uri mwiza. byiza cyane. Urungano ruba rwamwagije. Erega ubundi kugira nyirabukwe mwiza uganira. Wumvise ko baramu bawe bari kuza. Baramu banjye ndabemera, bankorera ibintu byiza cyane. Mbese yarabaye barayisubira. Nzakubwira amateka. Uzabakure mu maboko. Yakase. Oya, nawe arabizi. Gutyo ukaduha ibihembo natwe tugahita tugukurikira mushiki. Ntabwo nakwanga kubiguha. Ariko ifite amateka maremare. Si ubwo nakwiba ibihembo nshingiye ku iki? Numva. Ngiye kuzayitegera igasubira. Urabizi nawe nyine bya bintu bahereza umusaza Aho nk'uwo nawe uza. Nzayitegera da. Kazi yari nshyashya. Iyi ngiyi mfite mu ntoki. Mada gani. Tegere. Barayiforotse. Umusatsi. Usokoze niwumva yatu. Kabanze nari nkumbuye kugasokoza. Eh? Usokoze rokoke we. Iyi niyo bitaga rokoke. Uzi ukuntu basokozaga rokoke? Bamwita Sean Paul. Nuko navuze genda mude usokoza ujya hano n'aha gutya ubundi hano kurasira. Sokoza rokoke. Ntayo nzi. Wansokoje rokoke. Aba ni abana nayo. Aba ni abana disi. Ubundi aba ni nduzi rokoke ko yari yegereye. Ubundi rukoke. Ebana. Rukoke aba ari sawa cyane. UJ. Yola. Yego rate nsokoza rokoke. Umukecuru noneho agiye kunsokoza icyo bita rukoke. Rukoke. Ni rusake. Rukoke. Ureba. Nsokoza rukoke kabisa. Ni rusake sindi dendo. Wayibonye ariko. Iyi niyo rukoke. Iyo niyo rokoke. Uretse Mama dore uracyahari? Arahari yagiye kukurebera. Ntabwo ari kureba. Arimo. Umva nkorera rukoke neza. Yego nkwereke. Mute wabona tutari tuzi gusokoza we. Ariko abantu ba kera bari bazi ibintu we. Gusokoza reba hino, egera hino nkwereke. Kera ni uku mwasokozaga. Yewe. Iyi niyo bitaga rukoke. Nk'uko inkoko nyine Rusake. wayibonye. Bari babona agakoko bogoshe bagasigaho ka kantu. Ko hejuru. Ni umurangi. Ko ndeba byagusabaga igihe. Nkanze ndebe. Ngwino urebe, ngwino urebe uko namusokoje. Reba. Shitani bamwita shitani. Ifotoreze. Kamanze ni iby'agafoto we. Ni ukuri kwifotora. Uzajya umenya ko ari nyoko bukwe wakamusokoje. Ni ukuri pe. Ngwino tukifotozanya. Ngwino twifotozanya agafoto. Ngaho ngaho ngaho. Yewe na mama. Ngaho. Mbega agafoto keza. Ni ukuri kabisa. Ni uku kera byabaga bimeze. Mana yanjye. Sha umva. Kazi wajya unyibabarira ko. Kera ni uku byabaga bimeze. Alright, inshuti zanjye kabisa, nizere ko mumeze neza. So guys, nari nagiye nyine mu gasaro ahangaha nyine babinkurikiraniye, si mubibona se? Namwe niba mubishaka muzaze babaremere, ni ukuri ikintu bita ubwiza kabisa, maquillage, pedicure, manicure, Mutesi kabisa niwe uba ubiri hafi. Dore ngubu abajya biyereka abantu. So kabisa nizere ko ikintu bita subscribe, share and like, comment ari ibyanyu, si byo? Ciao ciao.